Tugiye kubereka uburyo bwiza wakwikorera mayonnaise wibereye mu rugo n'ibikoresho byoroheje. Nkuko muri kubibona hano harimo amagi natogosheje. Hano hasigaye agashishwa k'igi. Amagi atogosheje nayakase nyashyira muri blender. Hano nkaba mpafite amavuta asanzwe y'ubuto. Ngiye gukoresha amavuta. Ufite amavuta y'igihwagari wagikoresha. Hano mfite tungurusumu udusate tubiri. Nkagira venegre, udafite indimu ufite venegre hafi niyo wakwifashisha. Nkagira n'umunyu. Umunyu nawo nguyu. Twagiye rero mukurikire. Nkuko mubibona rero ngiye gufata za tungurusumu zanjye nzishyiremo ngizi ko ari ebyiri. Ikindi ngiye gushyiramo ni umunyu, ndashyiramo akunyu gakeya. Aka karahagije. Ikindi ngiye gushyiramo ni vinegre. Aka kayiko ka vinegre nako karahagije. Ikindi ngiye gushyiramo ni ya mavuta. Mwabibonye ngiye guhita mbisya. Mwabibonye ibintu byacu uko bimeze, basigaye gupfundikira nkabiblendinga. Ngiye gushyira Buraya. Mayonnaise yacu murayibona. Yes. Mwayibonye. Usiga ku mugati. Wow. Mwayibonye mayonnaise yacu. As you see, nkuko muri kubibona, aka ni agakombe kashizemo ikirungo. Niko ngiye kwifashisha mbikamo mayonnaise yanjye. Ku bantu bafite frigo biroroshye cyane. Uhita uyishyira muri frigo. Ku bantu badafite frigo ukora nkeya, murahita murya mukamara. Rero mwabibonye mayonnaise yacu. Ndi kuyishyiramo aha. Kano gacupa ndi gushyiramo nakashizemo royiko, ikirungo cyitwa royiko gikora mu masosi. Nkabanda bamamarije batanampembye. Kiryoshya isosi, gifatisha isosi. Ngayo nguko ndamamaje. Iyi mayonnaise yacu rero mwayibonye.
Hasigaye ngiye kugira gute, ngiye gutegura ameza njye n'umuryango wanjye twirye iminwa. Ariko iri guhumura mana we, iri guhumura pe. Nkuko muri kubireba ngiye kurisha agafiriti. Hagezweho rero no kwirya iminwa. Mwayibonye mayonnaise yacu ukuntu isa, ukuntu imeze, iraryoshye umva. Hehe no kuzasubira ku muhanda kugura mayonnaise.